Ndabwiye umwe munsi turi kuwa kabiri tariki 26 z'ukwezi kwa kane mwaka wa 2024. Kaba twinjiye mu studio za radio umwe tuje kikorwa dushobora kwita ko ari ugutabaza kubera ko hari dukomeje kugenda arimo kugenda bivugwa byatangiye hari uburyo binyamakuru bya Kigali byakomeje kugenda byandika ngo guverinoma y'u Burundi ngo yaguze imihoro ngo yo kuzajya gutemesha abatutsi bo muri Congo. Ariko ibintu dukomeje kugenda tubireba nk'uko dusanzwe tuzi uburyo RDF ikora iyo irimo gushaka gukora ibara. Tukaba twakomeje kuba noneho aho barimo kugenda babyofisiyarizaho tukabonye nk'ikinyamakuru igihe cyongera kubyandikaho ngo imbonerakure z'u Burundi zaguriwe imihoro zijyanwa muri Congo ngo kujya gutema kuzajya kwica abatutsi muri Congo. Ahangaha niho bitera kwibaza ukavuga uti ibi byose barimo barabiterwa n'uko ingabo z'abarundi zibamereye nabi hariya mu karere k'imirwano za Masisi. Ibyo byo ni ibintu byumvikana banyarwanda banyarwandakazi, ibi ni ibintu bikomeye cyane. Twakomeje kugenda tubiceceka tukeka ko wenda barimo kubivuga bimwe bashaka gutera ubwoba n'iki byose ingabo z'u Burundi ngo zicike intege. Ariko bikaba bitangiye kugaragara ko mu by'ukuri RDF cyane cyane ziriya ngabo zirimo kurwanira muri Congo zishobora kuba zifite gahunda yo kwica abatutsi noneho bakaza kubyitirira z'ingabo z'u Burundi barangiza bakavuga ngo ni aba imbonerakure ngo zaguriwe imihoro noneho zijyanwa muri Congo. Ubwo ushobora kwibaza uti ese kwica umututsi wo muri Congo bisaba imihoro? Abari ingabo za Burundi ziri hariya nta basirikare bafite, imbunda bafite, amashini gani bafite, imbunda z'imisada bafite, ibiki byose eske bisaba umuhoro kugira ngo umututsi wo muri Congo ashobore gupfa? Ikindi cya kabiri wakwibaza ese izo mbonerakure z'i Burundi zananiwe kwica abatutsi i Burundi bashaka kujya kwica abatutsi bo muri Congo? Ibi byose rero amakuru tumwe kugenda tureba nk'uko n'ubushize twongeye kubivugaho ubwo kishishe yabaga muri ibuka ko twatangiye kubivugaho ibyumweru bibiri tubabwira ko kwa dufite amakuru ko hari special forces zavuye i Kigali zigera kuri 700 zari zirimo zerekeza muri hariya za kishishe. Mukaba mwayibonye ko mu by'ukuri bafatiwe mu cyuho aho bishe bagiye kuri 370 akakanya. Tukaba mwarabibonye ko UN mu cyegeranyo yakoze yashyizemo ingabo za RDF ngo abajenerali bagera ku 8 barimo kuregwa biriya byaha bya kishishe. Muri ya gahunda rero bari bakoze muri kishishe kubera ko yari mu gace gatuyemo n'abahutu bari bagiye kwicamo hariya bari abahutu kugira ngo gukora ko bazi ko abana babo bari muri Bazalendo birwanaho nabo bazahita bahindukira bakajya mu mavilaje atuyemo abatutsi noneho nabo bakihimura. Noneho bakihimura Kagame agahita aza avuga ati ninjiye muri Kongo noneho kiwazi kubera ko abatutsi barimo kubica. Aka akaba ari umukino yaba yatangije we hariya rero muri kishishe ntibyabakundiye bafashwe ku manywa y'ihangu kandi byinshi biri on record kugeza naho raporo za UN zapininze ingabo z'u Rwanda muri ya bwicanyi bwabereye hariya kishishe. Ibi rero karimo bigaragara ko mwabunye mu mahoza mubibona kuri Twitter ya igihe.com barimo baravuga ngo imbonerakure z'u Burundi zaguriye imihoro ngo zijyanwa muri Congo kwica abatutsi. Kibaza ko badahera ku batutsi b'i Burundi, none se abatutsi bo muri Congo ntabwo bicwa n'amasasu? Abo basirikare b'u Burundi bari hariya bafite imbunda bafite byose, kuki bisaba imihoro? Kandi perezida ari kumwe akora mu by'ukuri bikaze bwagara ko mu by'ukuri mu makuti mo tubona Kagame arimo yamererwa nabi muri ziriya ntambara ntarimo kubona pretext, cyane cyane ko tubona ko ari Abanyamerika ari Komite Europeyene ari Ababiligi bose barimo kumubwira bati va muri Congo cyangwa tuguterereza imbwa zikurye. Ibi byose akaba ari byo umuntu ashaka kugira ngo arebe impamvu y'ikintu yakora, cyane cyane twese nk'uko tubizi akaba ashaka kugira ngo atangize ubwicanyi hariya bice bariya Abatutsi. Noneho abona impamvu yinjiramo hariya ni impamvu yemvuruvingamo Community International. Akibi byose ntabwo bizakunda kubera yuko amakuru yarazwi kandi yaramenyekanye. Tukabura nibaza ariko se Abatutsi bagiye kwicwa bo muri Congo bagisarusa ba minisitiri mu ngabo za Congo? Hari abadepite b'Abatutsi mu ngabo za Congo, hari abakoloni n'abajenerali mu ngabo za Congo, hari abaminisitiri, hari aba mu nzego zose barimo b'Abatutsi. Kuki batavugira abo bene babo niba bagiye kubica koko? Ahubwo ni Kagame ushaka kubica kugira ngo abone pretext yuko azavuga ngo nari hariya kubereza impamvu ngo murebe biranabaye. Ibi ngibi bikaba ariyo mpamvu tuje mu kiganiro tubabwira ngo baturage ba Masisi mwitonde cyane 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 Batutsi
umuntu bita Paul Kagame na ADF bashobora kuba batanga ibitambo kugira ngo arebe uburyo yasohoka mu bibazo yishyizemo, kuko bigaragara ko muri jeopolitiki umugabo yafatiwe mu cyuho kandi intambara yatangije akaba arimo kugenda yitsindwa, akaba ashaka rero ikintu cyose cyatuma abona exit muri ino ntambara nta kindi uretse gutanga ibitambo bari abatutsi bo muri Congo akabica ku buryo ubwo aribwo bwose, bakabeshyira ziriya ngabo z'Abarundi noneho ntakaba yaprofita akavuga ngo nawe akinjira noneho asanga amabandi afitemo avuga ati ngiye gutabara abatutsi, ku buryo turabizi ko ikintu barimo bashaka bagiye kwica bariya abatutsi. Twongere tubisubiremo, ni inkuru ikomeye cyane, turimo kubona ko mu gufata intera kubona biri ku gihe kuri Twitter ivuga ko ngo imbonerakure z'i Burundi zaguriye imihoro zikajya muri Congo, ntabwo bisaba kwica umututsi wa Congo, ntabwo bisaba imihoro kubera yuko bafite abasirikare ba Burundi bari hariya, bafite imbunda, bafite byose, igihe bamaze hariya bakora mu operasiyo nta muturage n'umwe wari wavuga ko bafitanye ikibazo n'ingabo z'Abarundi. Ibi byose ni turimo kubona ko mu by'ukuri kigayemo kubiterwa n'uko ingabo z'Abarundi zitwaye neza kuri tere, noneho Kagame nawe akaba agenda agira ikibazo cy'uko arimo kumusaba ngo avemo, yaba ari komite internasiyonali, yaba ari ONU, yaba ari ababiri y'abanyamerika, nitwa bamubwira bati Kagame ugomba kuvamo, akaba arimo gushaka kugira ngo akore katastrofe, akore apokalipsi hariya muri Congo, noneho yica abatutsi bashoboka, noneho yinjire mu kiwazi avuga ati ntabwo tuzarebera no mu Rwanda mwararebeye. Ibi nibyo yakoze no muri Kigali ahantu ririya ndege yarabizi kandi abishaka, yarangije gucumeka abatekinisiye mu nterahamwe batangiza ubwicanyi, noneho we ibyo byose byaza inyungu za politiki, isi ikiri mu bintu byo kumva ko abantu bababaye bagize gute ariko batazi ko umugabo abikora abizi kandi abishaka, akaba ari ikintu gikomeye cyane. Kuri kuri abanyamasisi bitonde, bari abanyamurenge bitonde, kuko ku muntu bita Paul Kagame murabizi neza ko nawe akora ibyo bita ba forward arendo, ashobora kuboherezamo cyane cyane za FDL zijya zitaha akazirisayikoringa akazisubiza mu kazi zikaguka muri Congo zikora ubwicanyi. Ibi byose ni ibintu bifite kandi bimenyetso birahari, cyane cyane ko muri za ntambara zabaye hariya muri hejuru muri Sake hari batayize kuyobowe n'umu FDLR, abantu nka bari bashobora gukoreshwa mu kujya kwica bari abatutsi, noneho bigashyirwa kuri byababaza rero cyangwa faiza cyangwa Abarundi, noneho umuntu bita Paul Kagame akaba yabyaza umusaruro politike yo kugira ngo avuge ngo nari hariya kubera izi mpamvu, none nimurebe noneho ninjiriyemo icyarimwe. Ariko ibi byose ukabona ko kugira ngo ibi byose bishoboke ni uko yabanza gushyira mu kaga ubuzima bw'abari abatutsi b'abakongomani. Ibi byose ukabona ko birimo barimo gusasira ibyo bagiye gukora, utangiye kubona bira binyamakuru bitangiye kuvuga ngo imihoro ngo Abarundi ngo ibiki byose, ariko ukabona ari igihe kibivuga n'iki byose biriya ni gusasira ibyo barimo bategura gukora. Ibi twarabivuze muri cya gihe cyashishishe 700 twababwiraga aba special force bari bavuye i Kigali bari muri yeneho hariya, byarakeye biraba isi yose ibafatira mu cyuho, aribyo mwabonye ko mu by'ukuri biriya byabazana bibazwa, kuko muri raporo za UN ziri New York hariya bamwe mu bajenerali bagera ku 8 ba Kigali barimo mu totari bazabazwa biriya bibazo byakishije. Kari ba tumwe pina tubona ko umuntu bita Paul Kagame uko intambara irimo kugenda imugora, uko arimo kugenda agira pressure ya community international, ayimo arashaka ikintu icyo ari cyo cyose yakora kugira ngo arebe ko ya vandikariza ziriya ntambara ziwe arimo, kandi koko turimo turabireba nta kindi bagamije. Wenyine atwite y'igihe ngo imbonera kure ngo uzahawe ngo imihoro, Abarundi bari hari bafite za mashini gani, bafite imbunda zishoboka zose, barimo barwana na RDF, kuki bisaba ko batumiza iyo mihoro? Ahubwo umuntu bita Paul Kagame afite gahunda yo kugira ngo kubera ko gusohokamo hari exit ntayabona, arashaka kwicara abatutsi bo muri Congo, noneho profit avuga ati narindiye kubereza impamvu, ni nayo mpamvu noneho ntarebera ninjiye icyarimwe. Nibyo arimo gukora batutsi b'abakongomani muri aho ngaho za Masisi, muri aho ngaho muzaminembwe, mumenye ko umuntu bita Paul Kagame na RDF yiwe abafite imigambi itari myiza, kandi ibi byose turabizi byarabaye. Ibi yashatse yabikoze mu Rwanda birakunda, yashatse kubikora i Burundi birananirana, muri Congo naho kishishe byaranze, ariko bigaragara ko ashaka kongera kubikora, kuko ibyo turimo mureba aba bagabo bameze nk'imbogo yakomeretse, barimo barakora ubwiyahuzi bushoboka bwose, ntacyo batakora kugira ngo bari kubasohoka muri situation aka kanya RDF na Paul Kagame barimo. Kandi mpamvu tubabwire ngo iyi message muyigeze kure cyane, kurangije no kuvugana nabi kinje saba bagomba gukanura bakamenya yuko umuntu bita Paul Kagame na RDF bashobora kubica n'abaturage, nkuko RDF n'ubundi Kagame yigeze kwica bariya bagogwe muri za 1990 na kangahe, umuntu bita Habyarimana agacanganyikirwa community internationale zikamu
zikamwanjama atazi uko ibintu byagenze, kandi mu by'ukuri Kagame yari yishe bariya bagogwe kugira ngo abone uko arevandika igitero cyo cya Rowiti. Iyi ni imikino Paul Kagame asanzwe akora kandi akayikora mu buryo ari guverinoma ariyo ihura n'ikibazo. Ibyo byose Kagame ni sisiteme yakoresha za Museveni muri cya gihe za were abantu ba were baranze kuyoboka, bambaraga imyenda y'umuntu bita y'ingabo za Obote, bakagera were bakica abantu, barangiza bakagira no propaganda bati nimutuyoboke mudufashe kuvana mu gitugu Obote. Abaturage bati ingabo za Obote ziratumaze, kandi ari ba Museveni bariya na Kagame babaga barimo babikora. Iyi ni zo mpamvu urimo kubona kuri muri Kongo bashaka gukora Abatutsi muri Kongo bari andanje, abantu bafite ijwi rigera kure no kubamenyesha abo bose ko bagomba kwitonda. Biragaragara ko mu by'ukuri umuntu Paul Kagame ashaka gutangaho igitambo bari Abatutsi muri Kongo kugira ngo arebe ko yasohoka mu kibazo afite, kandi yishyizemo twamugiremo n'inama kugira ngo abisohokemo. Iri kirero cya kiganiro kigufi cyane nagira ngo ni intangamara mu by'ukuri, kandi kimwe duhuriza abari Abatutsi muri Kongo, kubera ko umuntu wita Paul Kagame na ADF bashobora kubatangaho igitambo kugira ngo arebe ko yasohoka mu kibazo arimo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, radio umwe tuhabereye, turadukurikirana isaha ku isaha, umunota ku munota, ibi byose biba bitambuka, kandi abafite chano zose zishoboka iki kibazo mukigeze kure hashoboka, nk'uko babishinzwe baguma no kubigeza muri UN. Ibi byose bikaba bizwi kubera ko ikimo kigaragara gitegurirwa Abatutsi muri Kongo na Paul Kagame, nta kindi ari ugushaka kubagiraho ibitambo kugira ngo arebe ko yasohoka muri iki kibazo, yerekana ko impamvu yagiye muri ziriya ntambara ari ukubera bariya Abatutsi bicwa, kandi ari we mu by'ukuri waba umaze kubiyicira, ariko mu by'ukuri bikagerwa kuri guverinoma n'abafatanyabikorwa bayo. Ibi byose ni inkuru twakunze kugenda tureba, amanyanga ya Paul Kagame na RDF nkeka ko mu by'ukuri bameze nka Autriche iyo bayivumbuye ihisha umutwe, ariko igihimba cyose kigasigara inyuma. Ibi byose ntabwo bizakunda Banyarwanda, Banyarwandakazi, abantu bacanye ku maso, abantu barakanuye, ntabwo Kagame azongera kutwicana abantu, ntabwo bizashoboka. 94 yarabikoze, atega umutego urafata, i Burundi byaranze, muri Kongo kicishe byaranze, ntabwo ari ubu ngubu bizakunda. Dukurikirana umunsi ku munsi, iminota ku munota, movement za RDF hariya hantu. Nk'uko bisanzwe mwa kumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe, yari ikiganiro kigufi cyane nagira ngo rwose ubu butumwa mubugeze kure hashoboka, bene wacu muri Congo batagwiriwe n'iri shyano ririmo ribategurirwa, cyane cyane ko mukomeje kureba ko igihe.com gikomeje kujya gipricinga biriya bintu. Mu by'ukuri nta kindi bivuga ni ugutegura no gusasira ibikorwa bibi Kagame na ADF bashobora gukorera bariya Abatutsi bo muri Congo. Murakoze, ibiganiro bya Radio Ubumwe na Kadashira.